Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Eh, Kamaraya.
Je ne sais pas si vous avez un problème.
petit convent. Gusa twese ntituriruraho turahuzwa nani.
nakubwiye ngo uhaguruke umve imbere nibo tumva ngira ngo bya byarwa ndabipfura mve imbere vuba uhaguruke ugende kogiso ariko anje kumbwira nimanze kukurobora ngo nge kuko rugaho tukamve imbere wavuye imbere nge kuzanira amazi nayo ngo utumye kaji utubuto utwembe indimu tuto twiza tujye umwana mwiza nkawe none ukati uva fresh cyangwa tuzanye kukwi rugambimbere cyangwa ngiye kukwita genda kogiso uriya mukobwa nagutera ibibazo ngo wumve uhangayitse cyane yego wenda n'ibyabura kugira ngo urakare ariko by the way sibyo sinanga ushaka kumuvugisha babura uyu nkoraho kuko ibyo nabonye birahagije meya ibyo numvise ni ukuri ngo ntabwo nzi ngo ntabwo nzi nibiki nibiki wumvise Giza ukuri ngo ntabwo nzi. Ibyo ngibi byose ni ndubivuze kandi. Nsanze ubwira uyu mukobwa ngo ntabwo nzi. Ariko ushobora kuba wumvishe nabi. Ariko meya, wajya ureka kugira abantu injiji. Waba uri hano nakuzi se nyine. Urabona? Nyine, nyosho. Nta soni. Urabona uno mwana afite agahinda. Mbwira. Agahinda yivuze kumubeshya rero kumubwira ko utanze ntabwo nzi tuziranye okay wibajya amafoto twifotoje turi ku mazi nge nawe twambaye ubusa ariko ibyo ni ibihe wumve ndibwa ko rero wananyenda kubwira ngo nterindura byanga ngo uzanturinde utanyoye utasinze deja uri kunyumva ngiye ngutere bakubwire meya ngiye ngutere umva meya ntabwo ndi umwana w'ikigoryi mwese muceceke si wumva ko muziranye Jori, uhoya, uyu, uyarabeshya, umva muko wabukoresha imbuga zino mbuga nkoranya mbagura zikoresha. Yashe yaringe useba zabibone. Waheshe yarinze. Ibyo ngibyo ni ibihimba no kugira ngo duteranye. Witugira abana, witugira ibigoryi. Sibyo? Jori, uhoya, ibyo ni umwiteho. Ibi nari kuvuga ni bipapira none ibi nari kujya gukura kure akareba ukuntu yabisenya. Kuko nacyagiye dusanga turi muri salon nuzi ukuntu yadututse uyu mukobwa nanjye mva muko kanguka yikugira ikigoryi ubundi si urikubona asinziriye urikubona yeye yarenze n'usinziriye ndabigutoye urumva uburyo wamugize igicucu urumva uburyo wamugize umwana umukobwa w'inkumi yega sonia nabona ayiwe ariko meya wamburanye iki ku buryo wirwa usambana ngo mwe sonia Ndiwe ibi ndabwiye maze kubiha. Arye bamwitaje. Jari. Attention madame. Cheteka. Yewe. Tegama. Mbwira nti ashyire hanze amafoto yawe. Ibi muri kuduhimba ukarushaho gushengura umutima w'umukobwa. Ntabwo mbishaka mu rugo rwanjye n'undi munsi. Buretse wowe. Buretse. Uri kubona agahinda uri gutera uwo mwana w'umukobwa. Sibyo. Ntacyo mupfa, ntabwo muzi. Uyu mwana ntiwaje musanga. Ibyo bigambo uri kuza nanga ibiki ngo amafoto wayerekana ubu ngubu wowe reka nkubwije mbwira ntashyire hanze ibyo byahagaragara nkamenya urwambaye ubusa ku mazi ugize ute ifotozanya n'abakobwa ngaho uhindura inda ya saa sita nimugoroba ngaho hasi ubundi uri meya gati uri meya wowe ariko njye wambonana n'indaya indaya usibye ko wenda uyu ni igiki uyu mwana ntabwo indaya ni igiki cyawe ni igiki cyawe uyu ni umwana wo mu so umva reka ibyo tubireke ariko reka mubwire sinongeye kumva amagambo nk'ayo yo gusesereza urumva ariko hano widunda ni kwa siko ni kwa nyoko kumva mbona widunda kumva naje hano se nuko iyi nyubako ya ruti yo kwa data none ko utari kwa siko tuza mu buryo cisha macyano ni wanjye wowe tuza ariko reka kugira abakobwa babiri injije cyangwa umuntu azana gupangira gukubita ndende twigwa turwana azare dusekura gukubita ndende nubwo uri meya siko ndesha siko ndi ubwo ngubwo umuntu akubyaye nawe yanyubaho kasha
Thank you.